Noneho abantu umeze neza. Kumera neza, bumeze neza, nta kibazo. Ahubwo mfite ikibazo nshaka kukubaza. Ikibazo ki? Umunsi ni kuwa kangahe? Eh? Ni nkumwe. Karame be. Ngwino, ngwino. Isumba izindi nyamuragabo, urabizi kuva kera niko nabimeze. Burya ikibyeyi niba gifite nuko hekenya, burya umwana na nyina. Cyusa, Cyusa, Cyusa. Ariko Cyusa, ubwo uri gutekereza ibiki? Mabwa, ntacyo, nuko nyine mba ndi kwitekerezaho. Cyusa, ubwo si ibintu uba uri gutekereza bituma umera gutyo ni nk'ibiki koko? Mabwa, ni ukuri ntacyo da. Uzi ko uzajya utuma nishinze ibyaha ntakoze? Mabwa, ibyaha bizi, nta kibazo, nuko nyine umuntu aba yihugiyeho kugira ngo arebe aho yakoze nabi yikosore. Oya, ariko Cyusa, reka nkubwire, uzi ko ushobora gutuma nishinze ibyaha ntigeze nkora, kandi umenye yuko ari njye nawe tuba muri uru rugo. Urabizi Karina yagiye ku ishuri, sibyo? Gusa urambwira ko kuri nde nashinze ibyaha koko? Mabwa, ntugire ikibazo rwose, nyine ni uko nyine umuntu aba ari bize nyine kugira ngo arebe ko hari aho yakoze nabi yikosore, ibintu nk'ibyo, ariko nta kibazo. Ntaribe nyine, ngaho ugenda ushyire amazi muri dushe. Ariko sha mva, ibyaye ni danger. Ngaho ugenda ushyire amazi muri dushe. Mabwa, nta kibazo. Ariko ubundi ubu Cyusa aba ari gutekereza ibiki koko? Yaba ari gutekereza ku byabaye ejo se? Ariko se ko nzi ko nta cyabaye? Allo, Karine. Oui, bimeze bite? Oya, ntabwo nakwibagiwe sha. Amafaranga se nzakohereza muri ino minsi, ndi kuyashaka. Nta kibazo. Sawa. 30 yose. Nayo gukoresha icyo ubwo? Ndeka nyashaka, nta kibazo, ejo uzajya kubona none wenda ndakoherereje makeya, ariko yo yose ni menshi. Ntago araza. Nta kibazo, ubwo nijya kohereza amafaranga nyine nzaza, kwanza nzakuzana nze nkurebe. Sawa. Ni wowe cyangwa ntabwo ari wowe? Papa. Yewana, none se ntabwo nabyumva, uko biri kose ndi kurota. Kigali. Maco, ni wowe ndi kubona. Ni njyewe man, gusa ni njyewe kabisa. Shongera unsuhuze bwa. Byinshi byinshi man. None se Kigali ni amahanga mwana. Maco, Kigali yarabishye. Kiroso noneho ndakajyayo. Niko Maco. Yes. Biratangaje cyane kabisa. Cyane kabisa, byari Ndakubona. iminsi myinshi kabisa. Mbese amakuru ya mukecuru wawe? Umukecuru ari aho mwana, uzi ko na murumuna wanjye muri uyu mwaka agiye gukora mwana. Reka reka. Yeah, for. Shabuzi ko bakuze we. Arabacopa. Dore nanjye nkora hano hirya, ubu nari mvuye kuzana utuntu hirya ha. Hariya. Kuri iriya nzu ubona rwose niho ndi gukora muri iyi Gushaka minsi. umwanya nkagusura kabisa. Ahubwo se ko nsize mabuja ari bize, waze tukinyabya ahantu tukaba tuganira mo gake? Si ibyo se shaka, si ibyo nakwemereraga man. Ahubwo Wowe uracyari iji. Eh? Reka tunyaruke tugende, tugende, tugende. Niko Maco, uraryoshye we. Si cyane nawe man. Ese mu cyaro njyewe narageze gutya ndavuga ati reka nze Kigali ndebe ukuntu bimeze, muryohere ibintu nk'ibyo nyine tu. Ndakubona niko Maco we. Nta rwose uburyohe ufata byinshi kabisa. Ariko cyusa, Kigali yarakuryohanye kabisa. Sha, winshinyagurira mwana Maco. Pe, ndavugisha ukuri. Nta kundyohera ntabyo, ahubwo naje mu mikasiro gusa. Ni ukuri kw'Imana, ubuzi ukuntu gusa. Nyine ukuntu nsa si ukuntu nsa, ahubwo ubuze ibibazo, ubuze umuhangayiko ndiho wowe. Gute se? Sha, byihorere Maco rwose, wuheruka inzira mu ki? Amarira yawe. Ubuze ibintu byambayeho. Eh. Umva, ubu ndi mu mazi abira Maco, mbikubwe ntabwo wabyumva. Ariko reka nkubaze, reba uburyo usigaye usa neza, igihe kiroso waragishokoje. Bodaboda ntabwo ariyo nakuye mu rugo. Sha, byihorera mani, gusa reka mubwire, umumabuja ndiho ni icyomanzi, abambwira ngo azampa ibintu byose, ngo imodoka ya databuja azayinyegurira, ngo ariko dukore umutima. Ariko cyusa, Umusore nkanjye ukeneye ubuzima. Reka nkubwire, kuki imboga zibona abana? Ibyo utangiye ubundi we, kuva na kera wowe wari ikiraya, reka mbese ndakuyobewe. Amva, uburayi cyari kuko ari ibiceri mwana, njye narenze Nyabarongo nje kwirebera ikimeri cyanyihera amafaranga, none wowe urakibona. Sawa nyine, gusa wowe ndi kumva nta kintu, ariko twavuze menshi, harya unywa iki? Urabizi se? Utaza kumbwira urwagwa, dore hano i Kigali nta nzagwa. Warunyereka se? Eh? Warunyereka. Oya shawa, uraho ahubwo reka nsimbuke nzane utuntu tubiri. Nyaruka, nyaruka. Tube tuvuga habi. Nyaruka sha, cyusa kabisa, ariko rwose. Niko Maco we. Ya. Banuzanye rwose, akasujya ugashobora. Amba sha, siko nta makuru ufite wowe, uba uri aho man. Uzi igihe nagaherukira agashaka. Fata gutya rero. Ubuzima bwacu kabisa. Cyusa rero, mbere y'uko ugenda reka mugira inama isumba izindi y'akagabo. Urabizi kuva kera niko nari meze, genda urya ikibyeyi niba gifite n'umukobwa, hekenya urya umwana na nyina wabaye uteshaka. Pesa ni pesa baba. Maco, urantutse ariko ndabitekereza. Siwezi baba. Kansomeho rimwe ngende. Sha Maco, nyine tuzasubira ba dusome mabuja atarimeneramo, tuzavugana ngaki. Kabisa papa. Sawa, turi kumwe. Yo. Cyusa, ngwino nkubwire. Karame, mabuja. Hano nyine nkubwire. Se mabuja, nzajya nicarana nawe mu ntebe koko? Twitwaye icyicaro. Erega buriya mba nanga ko hari umuntu waza agahita akubona nabi ko wicaranye n'umusazi. Wari uri gukora iki? Nari ndi koza turiya dutasi nyine kugira ngo dusa neza hariya. Urareba Cyusa, ntabwo ubizi ko uburyo nsigaye ngukunda byataye. Siba wowe. Mva mubwire, umeze uteze? Munyemeje neza, nta kibazo. Se wowe ubona jye nawe atari sawa ashaka? Nabyo rero. Ukagira ubwoba, uru rugo ni urwanjye nawe. Mbese ubwo boss aramutse aje, ubwo byagenda gute? Ntabwo utangiye kuzana ibya boss. Nyine mbwira akantu, ariko nyine urabona ngenda umukozi, ndaciriritse, biragoye kumva rwose njye nawe ubusubuko ko kuko. Mva nkubwire, ntukujye wishyiramo ko uri umukozi hano rwose. Ntabwo ni kuri rwose, ubwo se ubwo urumva koko? Ubundi wowe, ubundi washobora gutya kumva ukananye, niba ahantu wicaye ariko wajya unyegera, jya unyegera neza unkoreho, urumva nta kibazo. Umusore mwiza nkawe, mbese akazi reka akazi neza wabonye, ntazajya ngufasha, nzajya ngufasha ibintu byose, dukore ibintu byose bigende neza. Ubundi mba nta kintu uzamburana. Ntabwo nyine nta kintu uzanyuma, ariko. Ariko ikize. Cyusa rero, mbere y'uko ugenda reka mugira inama isumba izindi y'abagabo. Urabizi kuva kera niko nari meze. Genda urya ikibyeyi, niba gifite n'umukobwa hekenya, urya umwana na nyina wabaye. Pesa ni pesa, baba. Uransutse, ariko ndabitekereza. Leo siwezi, baba. Ntacyo ndabona, ngende. Maze ubundi iyi pantaro niyo igira yenyine, niyo igira ko ariyo ihoramo. Nyine nza naciye hariya handi bafatira imodoka. Reka tureke, ahubwo ejo nzakujyana njya kugura indi myenda. Mabuja, waba undyoheje, ariko buriya nahise mabuja burakaye. Reka nawe rwose, ibintu byose mba nkubwira ngo unkorere byose, nta na kimwe uri kunkorera, kandi uba uri kundakaza rwose. Mabuja, ntukajya urakara ariko. Ariko ushaka ufite ibyanwa byiza, Mana we! Umva nkubwire, ufite ibyanwa byiza. Mabuja. Ariko se umva nkubwire, ntukayigire ubwoba ariko. Mabuja, nasize isafuriya Kandi ku umva ntebe, ndaza uvuga ko gusubiza. cyagiye nigeze kuvuga ngo tuzajya muri salon gukora ubwanwa neza. Ubu bwanwa ugomba kubujyana muri salon, umva, bakabukora neza. Mbese gutya hari ikibazo? Nyine ubu fraîcheur zikwiyongera. Nyine reka ndebe ibiri mu gikari. Ngaho genda, genda, turabonana mu kanya. Ngiye kumunywesha icyo bita inzoga. Uretse ejo nzajya kunywa. Cyusa, waramutse? Ndi kubona ukaramukiyemo. Mabuja, nyine urabona bari kugira ngo nyine akazi nkakore neza. Ko wafuriye ku zuba se? Mba ngira ngo nyine mbifure bita byuma vuba. Cyusa, ubu nyine tujya kujya dufatanya akazi kaha, mba mbona ari nabyo byiza gufatanya rero. Mabuja, ubwo se twafatanya koko, mabuja? Tugomba gufatanya akazi kaha. Akirica, n'ubundi njyewe menyereye gusukuma. Mbese mabuja. Ubwo twajya dufatanya imirimo, nkafura nawe ugafura. Ibyo ntabirenze abantu. Mbese ubwo ninde wajya uba mabuja, cyangwa ninde waba boss aha ngaha mu rugo? Ahubwo ngiye kugufasha ibintu byose, kujya tubifatanya njye nawe. So urabona hari ibirenze kujya ngufasha. Oya, kumva ubwoba bunyishe pe. Nk'iki se? Ese ubu wasanga uri gufura kandi warazanye umukozi, ubwo yavuga ko byagenze bite? Ah, ntabirenze abantu, nta kibazo, ngomba kujya ngufasha. None se mabuja, ntuzajya uvuga ko mba nagusuzugura? Reka reka abantu, ibyo ntabirenze. Ariko se urabona atari njye wizanye? Nyine, ariko mabuja, ubu se kuko Gusa Cyusa, wihangane ku byabaye ejo pe. Mabuja, nta nubwo buriya nabyibukaga rwose. Nanjye ntabwo aba ari njyewe kabisa. Mabuja, nta kibazo tu. Ariko se Cyusa, ubundi ubwo wowe ntabwo ubona ko nanagukunda byataha? Ubwo koko rega mabuja, hari ibintu biba biteye ubwoba rwose. Gute se? Ubu se urambwira ngo urankunda, kandi uragira ngo bazanyikubitire koko? Bandese ahubwo Mbese se ubwo umugabo ntubaze. wawe koko? Cyangwa ubona ndi igikecuru cyane ku byo wankase? Ntabwo ari ibyo mvuze, ariko nyine mabuja, nawe rwose jya ushyira mu nyurabwenge, ntazava aha ngaha barimeneyemo rwose, sibyo? Nta kibazo. Nyine basi uzajya ureka nkora ibyo nshinzwe, ni ugufura nkabatekera mukarya, ubundi nyine namwe mukanyishyura, naho ibindi byo Gusa ugakomeza ufure, nta kibazo, ariko umva ubitekerezeho, numara kubitekerezaho ubwo uzambwira. Kandi ikindi, ukiri aho kunyiryaho. Ntabwo gute? Ariko uyu mubyeyi sha, ndabona iby'uyu mubyeyi binsaba kwitonda cyane. Cyusa, Cyusa se, ngwino nkubwire. Ndaje, ndaje. Se wari uri mudukize? Mba mfite akazi kenshi, mabuja. Nawe wicaye. None se uramubwira, harya umuki? Se ntubyumva, njyewe nimero urwagwa da. Rero bakuzaniye akantu ko kunywa, uyu munsi tugomba gusangira. Mbese akambona n'akanjye? Nawe akawe kari. Mabuja, bakakorera. Akantu kwegereza. Mabuja, kamubwire, aba mabuja bose nakoreye muri iyi saneza, niwe muntu mbonye uza akantu kajya kanyemeza. Akira rero. Fata gutya. Mbese mabuja, mpite nkabo? Kanywa ahubwo ntukamara. Ahita nguha n'akandi. Wowe ntabwo unywa se? Nanjye ndabona rwose ni iki, kandi nakubwiye ko tugomba gusangira. Mbanze nkuraho bino bintu nabyo bitanjya mu kanwa. Hano hantu habaga urufunguzo, mbabara umfundurire. Waba bitekereje ute, mabuja? Erega kasobanutse wowe ukuntu mwemera, mpita ngomba gutekereza n'ikintu. Yaravuye. Mabuja, nawe gukora utuno tuntu. Juma keya nyine. Mabuja, nawe rero nyitayeho. Wowe nkushira inyota, ntatuzanye twinshi, numva kameze gute? Mabuja, ni ukuri rwose. Katonda akusonyiwe. Imana iguhe umugisha rwose. Kamayemo rwose, ushira inyota kabisa. Mabuja arakoze. Ndumva uri kumererwa neza. Ibintu ni sawa. Kamayemo ko nawe se utari gukamara? Aka gashizemo ahubwo. Mabuja urakoze pe, Imana iguhe umugisha rwose. Ubu naho ubundi akakunda agaherukaga kera. Ubwo kera najyaga Ubwo nyine. ni utwubonye wakwereka noneho ikirungo ufite, umva birarenze. Ariko nyine nubwo ngasoma mfata gake kugira ngo bitaza kuba ikibazo. Nanjye mfataho gakeya, ariko cyane cyane nyine ngo cyane ari uko papa Karina adahari. Papa Karina, umutima uratsimbuka yawe. Ariya igira ikibazo, ariko nawe uhari. None se mabuja, ubundi uba wawutekereza ute kundura ntabwo? Umva, nta kibazo, wowe umuntu ukunda agomba gutekereza n'ikintu akeneye mu buzima. Ukunda. Okay. Ntabwo ubizi ko ngukunda, ngomba kumenya n'ikintu uba ushaka mu buzima bwawe, sibyo? Ni ukuri ndagushimiye, mabuja. Ariko iyi myenda rwose mbase nshaka kongera kuyikubonamo. Yaba. Ariko ejo ni gahunda y'abantu, nkajya kugura indi myenda. Mabuja. Kumuzanira kandi se, ariko cyusa ndikubona noneho abantu umeze neza. Kumera neza, uba umeze neza, nta kibazo. Ahubwo mfite ikibazo nshaka kukubaza. Ikibazo kise? Urinde ugenzwa n'iki wanjye, hanyuma ushaka iki? Cyusa, ese uyobewe ko ndi mimi? Ugize uti mimi, hanyuma ushaka iki? Aha cyusa, mimi chéri wawe sha, si uguhise unyibagirwa? Chéri wanjye. Okay, hanyuma mu rugo rwanjye, Cyusa, urumva ntabwo mba nshaka ibintu by'akavuyo kenshi, umva ariko. Cyusa. Iki nabyumva ngo witwa nde? Ndi kubona rero ntazi ukuntu umeze, tugende ujye Oya. kuruhuka. Buretse gato. Buretse gato, njye njya kuvuga se bakubwiye ko nikoreye imizigo njyewe? Aho ubundi abakobwa b'iki wakigoryi we, wajana mu rugo iwanjye, warangiza ngo njye kuruhuka, njye nduhuka kandi. Ahubwo mva nkubwire. Iki se? Mva nkubwire, Cyusa, chéri wawe rwose mimi aragukunda byota, ahubwo tugende ujye kuruhuka. Nanjye ndagukunda mimi. Si wumva? Nta kibazo. Kuramo uru rusengeri, tugende ujye kuruhuka. Tugende mu cyumba. Tone nyikuriremo. Reka ngufashe ariko. Hanyuma rero buretse hagize utu ducupa zenda dusiga aho ngaho, none se? Marama aka ngaka kandi turakanywa Oya. mu gitondo. Mimi, harya umugurisha wanjye. Chéri wawe gusa, ahubwo nta sha. Mimi, buretse gato, ushaka akabizu wari uri kugasaba nde? Chéri wanjye Cyusa. Chéri wawe Cyusa. Hanyuma uwinjira hano hari iduka wabonye ku marembo ricuruza utubizu. Ese ntabwo chéri wanjye? Nyine ni chéri wawe, kandi akabizu uri kunsaba ndagafite, sibyo? Bivuze ngo rero wigira ikibazo, ndaguha 8 miliyoni. Ariko ubu Cyusa yaba ambeshya ko yasinze atasinze, kugira ngo arebe ukuntu mwitwaraho. Ariko Cyusa, ubundi ubana nande hano? Ntuzamenya nawe pe, uraba utaramenya chéri wabana nande. Njye mbaye jyenyine, iyi nzu nayubatse jyenyine, ngomba kuyibamo jyenyine. Keretse rero chéri neza tukayibanamo. Sawa, ntabwo. Tujye kuruhuka, hanyuma nimara kuryama uze undebere hatagira umuntu uza kunyibanga. Nta kibazo, reka ngufashe, reka neza utagwa. Mimi, hanyuma rero ubutaha nuzajya uzanga, urumva, ujye ubanza umbwira nta bintu by'akavuyo nshaka iwanjye. Nta kibazo. Hano ni kwa nyoko? Oya, ni kwa chéri wanjye. Mu chéri wawe. Harya Tugende. waranyweye cyane naragukoye? Tugende, ibyo tuzabiganira. Mimi, njyewe rero urumva witonde. Humura. Chéri wawe rwose, umva, ujye umpamagara n'uzaza unshaka, sibyo? Uragira uti chéri wanjye, njye nguhamagara nzajya gushaka. Yego. Uyu munsi naguhamagaye. Ubutaha uzajya umpamagara. Noneho rero Ugiye kuruhuka. Ariko mimi, noneho rero sasa aho se ubwo numva ibiki uri gukora? Bayishyize. Mimi, uretse gato nkubwire. Wowe banza ugenzure na ka gacupa nsize muri salo. Oya, urakanywa wowe mu gitondo waruhutse, sibyo? Kuko njye ntabwo ako se uri gukomeza umwe nananiwe. Nta kibazo, nta kibazo. Njye ndi umukarani, ndiki nta mizigo nikoreye njyewe. Mbe ariko uyu munsi nawo se, ariko ubu njyewe cyusa iwanjye mba nshaka ibintu bigenze ku murongo. Cyusa. Nta stress. Kuramo ino kabutura. Mimi, uretse gatoya. Kuramo nyine. Nkuremo ikabutura? Bigiye kugenda bite se kandi, mimi? Gikuremo iki kintu ubwo no kuryama. None se mimi, ndaruhuka nambaye ubusa? Nta kibazo. Mimi, mimi, ibyo ni ibiki utangiye, mimi? Nta kibazo, ufite ikibazo ki? Mimi, mbe mimi, aho bagugu unyumva? Ubaye iki se? Sindi chéri wawe se? Ubaye iki? Ariko mimi, wowe mimi, sinone ubu waje kuvoma Nyabugogo? Ndahari. Wagiye Ndahari. guhaha? Ndahari. Byageze bite? Ndahari. Yagiye, ariko nawe tuganire. Bébé, ndahari. Chéri wanjye nawe rero, umva rero ubwire na sinzi naho. Jyewe Cyusa, nyuma nakubwira ngo ngwino twishime, uba ugomba kuza tukishima, hanyuma ibintu byose bikaza nyuma. Siko bimeze mimi? Binekera. Niko bimeze. Se uri mu biki? Nta kibazo, ufite ikibazo cye? Mimi, nawe rero sinzi ibintu urimo rwose. Wagiye muri douche se mimi? Karame, chéri. Waje rwose. Ahubwo ryama neza. Ugapfumbata chéri wawe. Ryama neza rwose. Niko mimi, wowe rwose ntabwo sinzi ibintu burimo. Eh? Ufite ikibazo cye? Uri buniza mimi. Karame, chouchou. Uri he ubwo ndi kukubura? Eh? Niho mimi, harya ngo ubundi harya uyu munsi ni kuwa kangahe? Eh? Niho mimi. Karame, be. Ngwino, ngwino. Ubu rero urumva nagira ubundi wariteganyirije gushaka chéri wawe nka Cyusa ngiye, eh? Niko mimi, mimi, ntabwo utanyegera mimi, mimi, cyo nyegera sha. Nta kibazo. Mbese umeze ute, mimi? Meze neza. Mimi, njyewe Cyusa ni njye muntu muri iyi si ureba neza. Urareba icyuki nkawe. Uri mwiza reka. Icyuki rwose, ubona agasatsi keza, eh? Mimi, urabona rero njye ubundi Cyusa, wumva, njyewe Cyusa ni njye muciye muri iki gihugu cy'u Rwanda. Ndabizi. Mabuja, mabuja, ibi koko ibi ni ibiki wakoze, mabuja? Ubikize. Mabuja. Umva, wishimye umunsi. Oya mabuja, oya rwose, ndebera n'izina ry'Imana. Cyusa. Ndekura, ndekura mabuja. Cyusa, umva nkubwire. Oya, ndekura rwose. Mabuja, ibi ni ibiki koko? Habaye ikize? Oya mabuja, ubwo ko ibintu uba wankoresheje Ko ujya utura ko wabikoze wishimye, ufite ikihe kibazo? Oya mabuja, rwose ibintu uba ukoze ntabwo basi wagiye wiyubaha. Oya, nta kibazo rwose. Oya mabuja, ibi bintu oya rwose, ubu munyica ubuzima koko mabuja. Nkubwire chérie, nkubwire ariko ubu ugira ikibazo. Oya mabuja, rwose njye.